harukuna abantu mwavaga muri tente mukaza kubyina imbere ya chairman ngiye nkabura aho mpfumurira kandi buri wese yaririmbaga mureba mu maso kuko yamubwiraga ngo uwangabiye inka uzongera ugira ute uyu munsi ndashaka kumbabwire ko nange bunabaye muremure ndashaka mubwire ngo uwangabiye inka azagire gute twese azagire gute kandi tuzayiragira neza tuyihata urukundo siko bimeze ngewe muri iyi campaign kuba intare nkomeza kugenda mbitekerezaho cyane kuba intare ni commitment ntabwo twabivuga gusa tugomba kuzakora cyane ibyiza byinshi kandi vuba ngo tuzabe za ntare koko buriya njya nkunda kwibaza kuri aka kabazo mvuze kajyanye n'uburebure ariko byarakubabaje abdani aka kabazo k'uburebure ubundi kuba mugufi ntacyo byari bitwaye ariko biba iyo hari nk'umutegetsi wabigizemo uruhare urumva iyo tuvuga ngo uwangabiye inka azongere angabire buriya twagize abategetsi hano mu Rwanda bikundaga ubwabo bonyine bari bafite inka mu gishwati twebwe abaturage batubuza korora inka babuza ababyeyi bacu korora inka dukura tutanywa amata uyu munsi cyamani wenyine niba bavuze ngo umunyarwanda wese yongera asubirane inka kandi abana banywa amata very good murabyibuka abantu basoma amateka y'iki gihugu cyacu twagize abategetsi batekereza hasi cyane aho umuntu yamaze guca inka mu Rwanda amaze kuzica abana bakuraga icyo gihe baza kurwara bwaki nabo bategereza shisha kibondo barayibura hanyuma murabizi iyo tutifashije ujya gushaka umufatanyabikorwa bajya gushaka umufatanyabikorwa icyo gihe bari bahari barababirigi ababirigi arabwira ati ro mwaciye inka mu Rwanda kandi abana banyu barwaye bwaki hano hari imbeba dufite muri laboratwari z'umweru nizo murashyira abana bo mu Rwanda abanyarwanda bazibonye basanze ari imbeba z'umweru kandi zizanwe n'ababirigi bazise ngo iki sumbirigi iyo ndimo kuganira n'urubyiruko mbabwira ko yari sumbirigi mindset ya sumbirigi aho ubuza abantu kunywa amata ukabareresha isosi y'imbeba koko nyakubahwa chairman twishimiye kuba uyu munsi ari twe tugiye gufatanya kuvuga ibigwi by'umukandida ndetse kuri uyu munsi turangizaho kwamamaza chairman wacu umukandida wa RPF Inkotanyi nyakubahwa chairman ibyumweru bitatu birashize muzengurutse igihugu mwageze mu turere dutandukanye twaganiriye byinshi mwaduhaye impanuro nyinshi twarataramye twarishimye pe umunezero mwaduhaye ibyishimo mwaduhaye ahubwo ngira ngo utuma twishima nimwe ntago ari uyu duhagararanye hano imbere turaza kumushakira irindi zina ariko mu gihe tutararishaka ni utuma twishima Abdallah nanjye ni Sandrine isheja butera murakoze nyakubahwa chairman iki kiganiro Sandrine twakigiranye kare nanjye nasanze nkurikije urukundo mweretswe n'abanyarwanda urukundo mweretswe n'urubyiruko abato abahanzi ababyeyi bakuru abantu bose berekanye yuko bakunda chairman wacu naba nkabije mvuze ko nkitwa utuma twishima ni chairman wacu nawe uraritanze urabyemeye ndabyemeye rwose nyakubahwa chairman buruko twakurikiranye imbwirwaruhame mwahaga abanyarwanda abanyamuryango mwarangizaga mubabwira ngo musigarane amahoro n'imigisha by'Imana nyakubahwa chairman muri iyo minsi hari umuhanzi waduhangiye indirimbo aravuga ngo Mana uzaturindire u Rwanda uturindire n'umusaza banyamuryango mwese ndabizi mukunda Imana Imana yaturindiye chairman mwabonye akazi yakoze akabana n'uyu munsi nta na gripe dushimira Imana cyane muri iyi kampanye nigiyemo ibintu by'abantu bavutse bwa kabiri born again baravuga ngo Imana ni nziza kandi ibihe byose ngo kubera iki ngo kuko ariyo kamere yayo nyamara Abdallah sizi na gusuri busige ndabona uri batizwe nureba nabi
ariko sinaguseka sinaguseka kuko ibihe tumaze iminsi uzi yuko hari uturirimbo batwigishije tukimara kuba ababyeyi ngo umwana uramusinziriza ngo ukamuririmbira ngo twinko twinko ngo Frere Jacques n'utundi nkutwo shiduka ubu ngubu ndi kuvuga ngo azabatsinda Kagame indirimbo yangiyemo sinzi namwe nimba bibabaho ariko ahantu hose uri kumva azabatsinda Kagame mu mutwe wawe buriya muzarebe n'abantu ukuntu dusigaye twandikirana hari uheruka kwandika ngo ariko sheri ngo mbwira akajambo wanyandikira mbere yo kuryama avuga ngo FPL oye naho niyo umuntu mwabihuje ibintu byagenze nzira mbwira uti gahunda zacu ziri enyanya mwana nuko uvuga ngo muri iyi campaign abantu benshi batangiye kwibaza niba tuzajya tubitegereza nyuma y'imyaka 5 ibi bintu bigomba kujya biba buri mwaka gusa ariko nubwo harimo umunezero mwinshi njyewe no campaign nansigiye umukoro ukomeye cyane wo kuba intare noneho intare y'ingore ndabyuka mu gitondo saa 11 nkavuga nti nk'intare y'ingore uyu munsi ndakora ikimwoka byaramwe ku mugoroba ntaha mvuga nti nk'intare y'ingore buriya ntaha nyuhe muhigo ntaha ni umuryango wanjye ntaha ni igihugu cyanjye abantu babaye intare mwese hello njyewe muri iyi campaign hari akabazo nagiriyemo ngira ngo wenda nkabwire nyakwa chairman urabona iyo turangije nyakwa chairman arangije kubwira abanyamuryango ikimuri ku mutima tumuririmbira indirimbo twese twakunze uwangabiye inka we uzongera ungabire uwampaye inka ineza mwiture indi nzayiragira cyane mu rwuri iyo ndirimbo mwese mwarayikunze abantu rero tutari barebare cyane ni ukuvuga ntashaka ko turi bagufi hari ukuntu abantu mwavaga muri tente mukaza kubyina imbere ya chairman njye nkabura aho mpfumurira kandi buri wese yaririmbaga mureba mu maso kuko yamubwiraga ngo uwangabiye inka uzongera ugira ute uyu munsi ndashaka mbabwire ko nanjye ubunabaye muremure ndashaka mubwire ngo uwangabiye inka azagire gute twese azagire gute kandi tuzayiragira neza tuyihate urukundo siko bimeze njyewe muri iyi campaign kuba intare nkomeza kugenda mbitekerezaho cyane kuba intare ni commitment ntabwo twabivuga gusa tugomba kuzakora cyane ibyiza byinshi kandi vuba ngo tuzabe za ntare koko buriya njya nkunda kwibaza kuri aka kabazo mvuze kajyanye n'uburebure ariko byarakubabaje aka kabazo k'uburebure ubundi kuba mugufi ntacyo byari bitwaye ariko biba iyo hari nk'umutegetsi wabigizemo uruhare urumva iyo tuvuga ngo uwangabiye inka azongere angabire buriya twagize abategetsi hano mu Rwanda bikundaga ubwabo bonyine bari bafite inka mu gishwati twebwe abaturage batubuza korora inka babuza ababyeyi bacu korora inka dukura tutanywa amata uyu munsi chairman wenyine niba vuze ngo umunyarwanda wese yongera asubirana inka kandi abana banywa amata very very good murabyibuka abantu basoma amateka y'iki gihugu cyacu twagize abategetsi batekereza hasi cyane aho umuntu yamaze guca inka mu Rwanda amaze kuzica abana bakuraga icyo gihe baza kurwara bwaki nabo bategereza shisha kibondo barayibura hanyuma murabizi iyo tutifashije ujya gushaka umufatanyabikorwa bajya gushaka umufatanyabikorwa icyo gihe bari bahari bari ababirigi ababirigi arabwira ati mwaciye inka mu Rwanda kandi abana banyu barwaye bwaki hano hari imbeba dufite muri laboratwari z'umweru nizo murashyira abana b'u Rwanda abanyarwanda bazibonye basanze ari imbeba z'umweru kandi zizanwe n'ababirigi bazise ngo iki sumbirigi iyo ndimo kuganira n'urubyiruko mabwira ko iyo yari sumbirigi mindset ya sumbirigi aho ubuza abantu kunywa amata ukabareresha isosi y'imbeba koko yakwa chairman turabashimira yuko imitekerereze y'intare ubu ngubu umunyarwanda wese agomba kubona inka akabona amata akayaha n'abana no ku mashuri ahantu hose
Abdallah, iyo uvuze ibyo bintu iyo uvuze ibyo bintu ibintu by'ukuntu abantu bahagabana isosi y'imbeba abantu batakuze muri icyo gihe bashobora kugira ngo ni filime bashobora kugira ngo ni movie ni fiction ibyo bintu ntago ari ukubeshya si fiction ibyo bintu n'ubuzima abanyarwanda babayemo kugeza igihe chairman n'inkotanyi babonye ko abanyarwanda bakwiriye ibyiza batwigishije kwikunda batwereka ko turi abagaciro batuzanira ibyiza buri gihe cyiza cyose bahita batekereza kukituzanira stade nziza ni mu Rwanda ibintu byiza ni mu Rwanda kwakira inama mpuzamahanga ku buryo kuri ubu nta muntu wapfa kukubwira ibintu by'imitekerereze iciriritse nyakubahwa chairman buriya twigeze tugira hano umutegetsi kwa kundi mwebwe iyo muhuye n'umunyamakuru akabaza ikibazo ukuntu mumusubiza buri wese aho ari atavuga ati voila that's my man kuko umuntu wese ahita yishima mutekereza umutegetsi wacu baramubajije ngo kucyu Rwanda ruri mu bihugu bya nyuma bidafite televiziyo arasubiza ati ariko turabakene nusome pays pauvre koko nyakwa chairman niwe muntu wabonye ko icyiza kiri mu bihugu byateye imbere natwe turagikwiye nk'abanyarwanda yaravuze ngo twaremwe kimwe dufite ubwenge bungana ntibaturusha ubwenge tugomba kubona ibyiza byose kandi iyo bamubajije ibintu biterekeranya abatiyo ngiyo mu bishanga mu bisheke ati mu bisheke ni nayo mpamvu ni nayo mpamvu rwose iyo umuntu asubije inyuma amaso muri ibyo bihe byose nje birantangaza iyo hari umuntu ushatse kugaragaza yuko ubu ngubu ari bwagiriye impuhwe abanyarwanda ese izo mpuhwe utagize abanyarwanda baba mu bwoba wahoze wumva MC wumvise Knowless bavuga ukuntu bati umwana wanjye kuri ubu ntiyumva urusaku rw'amasasu ntarwazi izo muhe utagize abanyarwanda babaho muri ubwo buryo zari hi icyo gihe impuhwe utagize abanyarwanda baba mu mashyamba bicwa n'inzara n'inyota babayeho naba ari ku gihe kikagera bakagaruka mu rwababyaye bagafatanya kubaka igihugu bagafatanya n'abandi kubaka igihugu izo muwe zari he igihe hari abanyarwanda babaga mu mahanga nk'abatagira igihugu bakanitwa amazina y'amanyamahanga kugira ngo bakunde baramuke izo muwe zari mu kinyarwanda baravuga ngo urusha nyina w'umwana imbabazi abashaka iki abashaka kumugirira uriya muntu wahanze iriya ndirimbo ngo azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto naho bavuga amagambo buriya abajene baraye baganira kuri social media ngo ariko urana iyo twishimye turirimba indirimbo ntabwo tumva amagambo tuba twumva beat tuba turi muri vibes gusa abajene baravuze ngo ariko uko abaririmba ngo azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto hari abavuze ngo azabatsinda Kagame bo kagira gute ngo bo kavuna umuheto ntabwo naraye mbireba babiganiraho ako ndavuga byombi banza byashoboka ntiwiruhije ubakosora ntabwo niriwe mbakosora nabirebaga nkumva ako yarukuye ku muheto nibyo kandi n'abagira ibintu by'amagambo barakagira bate urumva nababiganiraga jyewe na n'inkuru tariki 14 kuwa mbere ni tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi abanyarwanda tuzajya guhitamo tuzajya kwemeza ubudasa bwacu hari plot ufite kuwa mbere kuwa mbere ariko tukiri kuri iyo tariki 15 wavuze ko tariki 15 niyo turi gukomeza tuvuga ariko tuzirikane n'urwo rugendo rwa nyuma ya tariki 15 tuzirikane yuko n'uguhitamo gufatanya n'uguhitamo iterambere n'uguhitamo kwirinda icyadusubiza inyuma n'uguhitamo yuko nta ntambara n'imwe izadutera ubwoba yaba ari iz'umunwa zazindi baba bari kwandika yewe niyo byaba ngombwa ariko nta ntambara n'imwe igomba kudutera ubwoba ntabwo tugomba gusubira inyuma njye niko mfata tariki 15 tariki 15 yararangiye 15 murake dushimire chairman waduhayemo na konji ubundi kare wambeshye ngo nahinduye idini ntabwo nari hinduye ariko
nyuma yo gutora umuntu wese akanta abasha azagire gute azagafate siko bimeze ariko rera Abdalla ubigeze mu kantu ko kugura utangira kuvuga ngo uracyari muri rya dini uko nukwanga kugura nukwanga gusengera ariko rero tariki 15 tuzabyuke dushyiremo icyango cyacu nyakubahwa chairman cyangwa ni style nziza dushyiremo icyango hanyuma ariko uyu mwaka muri campaign hari umuntu watwemeje kuri style nyakwa chairman kuri drip yaratwemeje ubu arukuno nge nambona abajene bose batangiye kugura ama poshbombe ubu ngo babacuruye nyakwa chairman kuwa mbere bambwiye yuko turangiza kwamamaza sasita z'ijoro sasita z'ijoro izi fresheri zacu n'ibirango by'umuryango turabikuraho ariko kuwa mbere buri wese mu mwenda mwiza tuzindutse kuri fresheri twese tuzajya guhita mu chairman wacu duhitemo na FPL duhitemo ya mahitamo iterambere rya twese kandi rigera kuri bose tugeraho dufatanyije nta usigaye nyuma Sandrine ibyo birango nubwo turi bubikureho sasita z'ijoro ari kureba hano ikirango cyanditse ni ku mutima FPL ni ku mutima intare ni ku mutima PK ni ku mutima ishati iravaho ari ku mutima uragumamo kandi niwe tuzakomezanya munyemerere rero nitwizimbe mu magambo byaravuzwe byinshi umwanya no kwakira nyakubaha chairman